الحمد لله علام الغيوب، المطلع على سرائر القلوب، المتجاوز عن كبائر الذنوب، البصير بالسرائر النيات وخفايا طويات، الذي لا يقبل من الأعمال إلا ما كمل ووفى وخلص عن شواعب الرياء والشرك والصفا. والصلاة والسلام على محمد وآله وأصحابه المبرئين من الخيانة والإفك، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بالتقوى الله حق التقواه، وراقبوه في السر والعلن، كما يقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. نهشم يا الله سبحانه وتعالى إيمان شبو رب جوسي مبهب جوسي يوم من يبديه شمو متمياته الله سبحانه وتعالى وتريبا وبرجاتك تتريبا أكتكونفا وبرجاتك تتونفا akaba nazi byacu kurusha ukuntu twe tubizi, akaba areba mu mitima yacu ukuntu twe kurusha ukuntu twe twarebana mu mitima no mu buzima bagaragu ba Allah. Nashimye Allah subhanahu wa ta'ala uko bukeye n'uko bwije, nihashimye Allah subhanahu wa ta'ala mu bihe byose, nihashimye Allah subhanahu wa ta'ala mu buryo bwose, nihashimye Allah subhanahu wa ta'ala mu ndimi zose. Arihagije, arishoboye, niwugera twe turabagenerwa, niwutanga twe turabahabwa, niwugabura twe turabagaburirwa, niwushyiraho gahunda nitwe dushyirirwaho izo gahunda. Ndabihamya mvugishije ururimi rwanjye mbikwiye ku mutima wanjye ko nta yindi Imana ikwiriye gusengwa mu kuretse Allah subhanahu wa ta'ala. Nanone kandi bagaragu ba Allah, nkahamya mbivugishije ururimi rwanjye mbikuye ku mutima wanjye yuko Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ariwe wasozeje intumwa n'abahanuzi. Bagaragu ba Allah, ndabagira inama nyennye kubarusha yo gutinya Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bagize intsinzi kuba tubanjirije, bafite intsinzi kuba ariho, bazanagira intsinzi kuba zaza nyuma yacu, babandi bamenye ko Allah ariyo Mana y'ukuri bakayisenga batayibangikanyije n'icyo ari cyo cyose. Abo ngabo Allah yagaragaje muri Qur'ani yuko ari bo banyensinzi, abivuga muri suratu Naba'i aya 31, aratubwira ati: inna lil muttaqina mafaza, mu by'ukuri abatinya Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala hum alladhina fazu fil hayati dunya wa fil akhirah, abo nibo banyensinzi baha kuri iyi si ndetse no ku munsi w'imperuka. Bagaragu ba Allah, iyi ni inama nkugira nk'uko na Allah yitugiriye, maze bigasigara ari amateka dusimburaniraho, ari n'umurage tuzunguraniraho wo gutinya Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Niyo mpamvu ku munsi nk'uyu nguyu bagaragu ba Allah bigaruka ku ndimi z'abakhatibu, abibutsa uwo ari wese nabo ubwabo biyibutsa yuko gutinya Allah ariyo ntsinzi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ibadullah, bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, في زماننا بل إنه في كل الزمان، بقرقب الله مبلي بهب جاتو نكون بهب جوسي، هناك من الأعداء من يعيشون بيننا دو في تبان زي تبان النبو مبزيم بقاتو بقابر مونس وفقين دي من يزو تفقا وطوية هدو توية ونبان الناتكو مبزيم بقاتو بقابر مونس. من هؤلاء الأعداء؟ أبو ناباه بانزي تفقى كرو يمونس، وما هي مواصفاتهم؟ نبيه بمن يتسو ببقرقزة، وما الذي يصنعون في البيوت الخراب؟ ننيتي بني مبارك ورقرق الله مرا يوم مزو أتوي أهدا تورقوا أري أهدا قوم بكجرقوا نوار وويسة جيسة كومهم في مجاني. Abo banzi bacu tuvuga kuri uyu munsi bagaragu ba Allah, uwo mwanzi wanjye akaba umwanzi wawe, uwo mwanzi w'ibyiza yaba ari inde
uze kuza kuntega amatwi maze tuze kugirana ikiganiro mu minota mike bagaragu ba Allah tugaragaze uyu mwanzi tugaragaze imiterere ye tugaragaze ibimenyetso bye maze dusoze twibaza ngo ni gute twarokoka kugira ngo uyu mwanzi hato ataza akatumaraho abacu akatumaraho ibyacu natwe ubuzima bwacu bugasigara mu kangara tete igihe cyose tutaba tubaye maso ngo tujye uburyo dushyiraho imipaka ntarengerwa ndetse tunagire umurongo utegerwa من هذا العدو الذي فرق بين الزوج والزوجة؟ ويمازي تفقه كل يوم سبقرك الله يا مزقتان كان يتشاو سيا مزقتان كان يهجتي مقابل مقري العدو الذي سنتكلمه اليوم معنا اليوم ومازي توسك كان يراه كل يوم هو الذي يفرق بين الأخ والأخيه نو مفاند متان كان يمفاند من مجنزوي وفرق بين جار وجاره agatandukanya umuturanyi n'umuturanyi mugenzi we akaba ari wa mwanzi bagaragwa Allah ukubonaho iterambere akifuza yuko ryarangira ukubonaho hari ibyiza ugeraho agashakisha uburyo bwose akifashisha imbaraga afite yewe nizatira akazifashisha kugira ngo agukure kuri rya terambere nahnu fi zaman bagaragwa Allah tugeze mu bihe ترم به كثر فيه مصيبة العين والحسد والسحر تجسم به بقرق الله إبي جيش وبزام مزيكوبا مبزينش موري بنشي مبانو الشري بقرق الله ترالي سيمبورا نتقدري سنغورا بقرق الله يا بايب جاغر وچراغا هونغا هو أريكو مزيكو جرانو مباروزي نسينو كوغانا بفومو بقرق الله فكم من بيوت خربت zingahe mu nzu nge namwe tuzi ingahe mu miryango nge nawe tuzi uyu munsi tukivugana abana bakaba batakivugisha ababyeyi babo barashinjanya amarozi hagati yabo ababyeyi ntago bakivugana ngo basenyere umugozi umwe ikibazo nta kindi bagaragu ba Allah ni byaturutse cyangwa ku byatomotse kuri uyu mwanzi wacu tuganiraho uyu munsi aribwo uburozi n'abarozi bagaragu ba Allah wa kam min azwajin وكم من أزواج طلقت بانغاه مبغوري باري بو باتين سوساب باتو جنة شبازو أريكو كرو يمونسي أغا تونغر غوا تانغا ساغا تونغر مغاما مبغيراتي نشاكا غتانو كانا ناوي كويه مانفو نومبا زيبزي مانفو جنة شاكا غتانو كانا ناوي كومبي نيما بغرق با الله هروهي هشي وري مهو هيرا ممبفوندو هروهي هشي أري مكوريشي ميتي تاندو كاني أغا ميشي غتانو كانا ويو مرجانو وكم من أبناء يتمت بانغاه مبانا دفتو يمونس بسرير مميهاندا مبرجو تاندو كاني باجز بمفوب جنابا باروزي بغرق با الله باجز بمفوب جنابا باروزي بغرق با الله ترابي ريبي شماسو ترابا همنا بابزو وكم من أسر شدتت إنغاه مميرجانغو يمونس تتفغنا يمسي قتاندو كانا kuburyo kanaka utifuza kumureba kuburyo kanaka utajya kumusura kuburyo kanaka utamuvugisha ikibazo kiri he bagaragwa Allah kanaka ni wungejeje kuri uru rwego ndiho bangahe mu bana bari abahanga mu ishuri ari mu batsinda bazi imbere kubera ko utamwifuriza ibyiza ugashakisha uburyo bwose wakoresha kugira ngo ryaterambere na ya mashuri na bwa buhanga bumurangirane uyu munsi wa none ahangaha bakaba baramuvuje barabuze imiti bangahe mu bari batangiye business zabo mashallah aracuruza ukabona mashallah biragenda ariko by'agahe gatoya ku mpamvu atazi mu buryo adasobanukiwe akajya kubona akabona uko bwije n'uko bukeye aho kugira ngo agire iterambere ahubwo arasubira inyuma icyihishe inyuma y'ibi byose bagaragwa Allah n'uburozi n'amarozi atandukanye bagaragwa Allah amma nahnu alyawm bimaze kurenga bagaragwa Allah mu gihe twe kuri uyu munsi abarozi bamaze kubigira umwuga ndetse n'akazi gatunze imiryango yabo byamaze kuba business yewe nta nubwo bakiri muri ya mashyamba twabasangagamo uyu munsi barimo baratemberana natwe mu mihanda itandukanye
barimo bakubwira ngo hari amahirwe uri murabura barimo barakubwira ngo kanaka ni wowe wakuroze barimo barakubwira ngo runaka kugeze kure kanaka ndabizi ni wowe wakurangirisha ubuzima nge namwe uyu munsi turahura nabo mu mihanda mu buryo butandukanye ntago birikiri muri bya bihetwe twari tuzi tunasobanukiwe bya bindi twabonaga mu byaro by'ahantu kure kujyayo bigusaba urugendo rurerure ahubwo aho bigeze inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bigezaho umuyisilamu azana umupfumu mu rugo rwe kugira ngo amuragurire kubw'ibyo yifuza kugeraho yabuze amahirwe kanaka aramubangamira umuturanyi we gutera imbere bikamurya akazana umupfumu akaza agatura mu rugo rwe amugaburira umunsi ku munsi maskini twahura ahangaha akaza ati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ni wowe dusenga kandi ni wowe tugaragira urabeshya Allah kandi Allah rakuzi wallahi iyo biza kuba ukureba kwa Allah kumeze nko kureba kwacu ntacyo byari bitwaye twari kukwibeshyaho na Allah akakwibeshyaho iyo biza kuba ari ibishoboka yuko umutima unangira wowe umuyisilamu uza kubwira Allah yuko umusenga nyamara hari abandi wiyambaza mu buzima bwo hanze wumva utagera ku iterambere keretse ubanje kunyura kuri kanaka ibi turabizi mu makipe bagaragu ba Allah turabyumva ku bakinnyi batandukanye kugira ngo agire urwego ageraho nuko agomba kubanza gukoresha imiti turabizi abajya gushakisha mu buryo butandukanye kugira ngo agire iterambere agatera imbere vuba byihuse akajya gushakisha abaganga bigeze ku rwego bagaragu ba Allah na bamwe mu biyambika umwambaro w'ubumenyi nabo bayoba inzira bakambara umwambaro w'ubupfumu abitwa ba ustadhi batandukanye abita ba mwalimu batandukanye abitwa ba shekhe batandukanye nabo harabambaye iribara harabambaye uyu mwambaro bagaragu wa Allah bigeze umuyisilamu ashaka kugira icyo ageraho akambuka amazi akajya hakurya y'imipaka akajya kuzana umuganga yizeye yuko ashobora kuba yamufasha kubona ibyo Allah atamugeneye bagaragu wa Allah birababaje biteye agahinda kumwemera mana uzi neza yuko azongera agahura na Allah subhanahu wa ta'ala naam urabazwa impamvu ugana abapfumu n'abarozi ugasubiza ati shekhe umubiri uraryana umubiri uraryana nifuje hose birananirana ariko se mugaragu wa Allah waborigeze wifuza kwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah kananirwa umubiri uraryana fabashirhum bi'adhabin alim zingahe muri aya za Qur'an Allah tubwira ngo bageze inkuru y'ibihano bibabaza umubiri ntago ari waryana bagaragwa Allah utari wabonjwa kuri jahanna kuki twumva ibya Allah ari byo byoroshye kuki twumva ibya Allah ari byo twakwikemurira kuki twumva bagaragwa Allah yuko kwa Allah nta gisubizo kiriyo ahubwo hari abandi bafite igisubizo mugaragu wa Allah umuntu ugana umupfumu umuntu ugana umurozi ni nk'uko yakabwiye Allah ati ya Allah nasanze wawe nta gisubizo mafite ngiye kugishaka ahandi kubera ko ho kirahari wogana umurozi ugiye kwivuza ni nk'aho uri kubwira kwa Allah ukamubwira ati ya Allah nasanze wowe utashobora kumvura uburwayi ndwaye burakurenze ngiye gushaka undi utari wowe ushobora kunkiriza ubuzima ushobora kunsubiza ubuzima naho iwawe nasanze nta gisubizo kiriyo wowe ushaka ubukire ukajya kwifashisha abo barimu batandukanye ukajya kwifashisha abo bapfumu ukajya kwifashisha abo barozi ni nko kubwira Allah ati ya Allah nasanze ukennye ku buryo ntacyo wamfasha ngiye gushaka abafite ubushobozi kukurenza kugira ngo bampe ubufasha Allah yabakoreye iki bagaragu ba Allah Allah batwaye iki Allah dutwaye iki niki twaburanye Allah subhanahu wa ta'ala kugeza ubwo tujya gutekereza yuko hari ahandi twabona ibisubizo by'ubuzima bwacu tutabikomoye kwa Allah subhanahu wa ta'ala
الله رب سمي قرآن تي أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده مبونا الله ده هاجر شبيرا مبدي مبونا الله تاتي مريباسي بلا مبدي فتي أما يجيب المضطر إذا دعاه نيندي بقرق الله وكرب زما بني مكانغرا تيتي اغسو بزو زما بزو موزي وتري الله سبحانه وتعالى ماذا فقدنا يا عباد الله نيتشيت كوا بوزي كوا الله كوجيزو بكو تجا كوجيشاكيرا كوراو بانيانتيجي نيه يا نكاتكو السحر وبروزي بقرق الله والسحره ندتي نبروزي بقرق الله حق أبري هو كان نوكري أبري هو بقرق الله فمن هو أول من سحر نوشاكو سبي زماسي نما نباوي بكرا كري هو أمبر وابجي كروغوا نهاجروا كبيري بإسلام لننغ إيمان محمد صلى الله عليه وسلم سحر لننغ إيمان صلى الله عليه وسلم يا رزقي نكتو بكيش حديث عائشة رضي الله عنها إبونا كمي صحيح البخاري لننغ إيمان عائشة تنقلتي لننغ إيمان صلى الله عليه وسلم يا رزقي نمقب ويت أم يهودي ويت كوى غلبيب ابن العاصم عشرة تبجر برجو رسول يا رب يا روز قيمو ها قوا روز قيمو متك كujan عشان غني تشير قي أهوب قبى قرا قبى الله يا روز قوام أسو كujesu قي أبجو كعام مجيتون أكيب قرا يكوا بنانيا نمقوله نيمبران ها تيجي زتيبا يا بجيكو قاش أكام جاتي رسول الله كم نجيكو قامرو برجو أكام جاتي نجت سيكو هاري تابا تري كشكدا نها تيجي زتيبا نشورو أكون كوري كنون عيما نسال الله عليه وسلم يا روز قي كujesu قي إنون الله أيه لزبا ملك بكاس بكامفور bagaragwa Allah imiryango iri kuryana kubera amarozi abakazana n'abanyirabukwe imiryango iri kuryana mu buryo butandukanye umwana na nyirasenge ntibavugana kubera uyu mwanzi wacu bagaragwa Allah nje nawe turamuka dufasha inzira tukiyemeza kuba twabirwanya mu buryo bwacu tukabirwanya ku rwego rwacu wallahi billahi imiryango irongera isubirane ibibazo dufite birarangira ariko nidukomeza guterana na hagati yacu ku bwacu no kwirengagiza mu buryo bumwe cyangwa ubundi fantazir dutegereze bagaragwa Allah dutegereze bagaragwa Allah buri wese yari akwiriye gufata uyu mwanya akongera agashishoza agasubiza ubwenge inyuma akareba icyo apfa na mugenzi we bagaragwa Allah wallahi billah niba umuyisilamu ashobora gutinyuka kuroga umuyisilamu mugenzi we kubw'iterambere nabanze yibuke yuko agiye kurwanya atari uriya muyisilamu kubera ko ibyo afite ntabwo yabyihaye ahubwo ugiye kurwana Allah subhanahu wa ta'ala watanze ibyo ashaka ku mugaragu we niba ushaka kugira ngo wambururiye ubwiza bwe kubatekanye mu rugo rwe ukumva bikubabaza bikaba impamvu yo gutekereza yuko wamumarira ubuzima cyangwa se wamuhitana cyangwa se wabatandukanya nuko utanyurwa n'igeno Allah subhanahu wa ta'ala yahaye ibiremwa rasul sallallahu alayhi wa sallam mu bujyanama yahaye abi hurayra yaramubwiye ati yewe abi hurayra nyigaho ibintu bitanu ndavugamo kimwe bagaragu ba Allah yaramubwiye ati warda bima qassaba Allah lak takun aghna an-nas nyurwa n'iby'imana yaguhaye nibwo uzaba umukungu kurusha abandi nyurwa nuko Allah yakugize iyakire mu buzima nibwo uzaba uri umukungu kurusha abandi naho bagaragwa Allah alhasudu la yasud nta terambere ry'umunyeshyari nta terambere ry'umunyeshyari bagaragwa Allah kandi ntazatera imbere hano kuri iyi si na yawmal qiyama zaba agiye guhura n'uwamuremye wa wundi witambitse ibyo yageneye mugenzi wawe ugashaka kubimwambura kuki utareka abantu ngo babeho batuje bagaragwa Allah kuki utareka abantu ngo babeho mu byishimo bagaragwa Allah ariko se none mugaragwa Allah wowe utinyuka kuba wagana umupfumu wowe utinyuka kuba wagana umurozi ukeka yuko hari undi wakugeza ku byo Allah atakugeneretse Allah utekereza yuko hari undi waguhereza ngo guheshe ububasha bwo kuba wagira icyo ugeraho Allah atamaze kubigena
ikaramu zamaze kwandika igenero ryawe zamaze kuma abagaragu ba Allah aho Allah yamaze kwandika rufi'atil aqlam aho Allah yamaze kwandika igenero ryawe ikaramu zarazamuwe wajaffatis suhufi ndetse nahamaze kwandikwa hamaze kumuka ku buryo nta wakongera hakadomo na kamwe ku byo Allah yamaze kugena iyakire kandi unyurwe nuko Allah subhanahu wa ta'ala yakugize ayuha almuwahhidun bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala zimye mu mpamvu bamwe mu bayisilamu n'abatari abayisilamu rusange zituma babasha kugana abarozi n'abapfumu twagerageza kuvuga meshatu byibuze zibanze tukarebera inyuma insha Allah taala mu gusoza khutba tukarebera hamwe ni gute twamenya umupfumu ni na gute twamwirinda bagaragu ba Allah impamvu ya mbere abantu batekereza impamvu ya mbere ituma abantu bajya mu bapfumu n'abarozi ضعف الايمان نو kwemera guke kwa Allah kuri Allah bafite mu mitima ya nta cyizere bafite ya Allah kumubwira ngo Allah azagukiza arumva Allah yaratinze kumukiza kumva Allah kwa zi hali yawe azayigukuramo urumva utayari kubyumva ahubwo babandi bakwereka bagushushanya bakwereka yuko bishoboka abo ngabo ni wonje nawe timo turirukanyira icyambere ضعف الايمان والله بالله ترى مسدو في تكويمرا الله مكركو كويمرا الله من قرآن رتب قاتل ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لأنزلنا عليهم بركات من السماوات ومن الأرض يا بانو بس كويمرا الله سبحانه وتعالى بكجر كويمرا كوميكو الله سبحانه وتعالى والله بركة زاقون بغا قتلوك مبيري زنزي قتلوك مبتكا ولكن كذبوا هكو بانا بهنو يه بانسكم جونفا ari nayo mpamvu mubona tubayeho muri ubu buryo tubayeho icya kabiri bagaragu ba Allah adamu tawakkul ala Allah haqqa tawakkulihi kutiringira Allah ukuri ko kumwiringira kutiringira Allah ukuri ko kumwiringira bagaragu ba Allah wiringiye umuntu kushukuru wiringiye Allah subhanahu wa ta'ala wiringiye ibintu kushukuru wiringiye Allah subhanahu wa ta'ala من اعتمد على ماله قل ويرنجو متونغو متونغو رشرا ومن اعتمد على علمه ضل ويرنجو بمني بمني برا مرانجرنا ومن اعتمد على الناس بلا ويرنجو بانو وغرقوا الله أرارام برقوا ومن اعتمد على الله فلا مل ولا قل ولا ضل ولا اختل أريك ويرنجو الله هارام برقوا ويرنجو الله هاشري القوا ويرنجو الله أصبر إزقجيه mubuhe buryo mu buryo Allah ashaka mu buryo Allah ashaka Allah aragusubiza bagaragu ba Allah impamvu ya gatatu at-tama'u fi dunya kurarikira isi gushaka iby'isi wallahi billahi ndabarahiriye izina ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ndagira ngo nkwibutse mugaragu wa Allah iby'isi waje ubisanga kandi uzanabisiga birundanye uko ubishaka ukusanya uko ushaka amwaluna lidhawil mirathi najma'uha umutungo dukusanya wose si uwacu n'uwabazatuzungura bikusanye Allah byambure baraka bikusanye mu buryo bwa haramu Allah kureme imigisha uzajya kwisanga warabayeho nka maskini kandi waratunze uzajya kwisanga wisanga Allah araguteje irari udashobora kuba wakanguka keretse umaze gupfa annasu niyam abantu bararyamye barasinziriye fa idha matun tabahu iyo bapfuye nibwo bakanguka bakabona ukuri kw'ibyo barwaniraga ko ntacyo bibamarira bakabona yuko ntacyo bibamariye ما أغنى عني مالية ومتوغو وانجنا شوشي مري وبكوساني جمبو هبرجو وري كاناكا وهوغوزا كاناكا وروغا كاناكا كجانغو كندو بجيره ومزيكو بجيره الله ربي كوامبرا نهاغو الله كوامبو يبجو وجيزه أهوغو يكوامبو يبزيما يغو هاي ورافون وانيشي مغرقو الله مغيمان محمد صلى الله عليه وسلم لتبجيتي إياكم والطمع فإن الفقر حاضر mujye mwirinda kurarikira kuko iteka ryose ubukene buba buri aho hafi
ushobora kudakena mu ntoki ugakena mu mutima laysa al-ghina bi kathrati al-ard ntabwo gukira ugutunga byinshi innamal ghina ghina an-nafs ugukira kwanya ko no gukira mu mutima wa'lamu ibadallah bagaragwa Allah mumenye yuko anna lis-sahir alamatun yu'rafu biha yuko murozino mupfumu hari bimenyeso bibaranga tugomba kuba twabamenyaho فالاول ikimenyeso cya mbere si musiga bagaragwa Allah gikunze kuranga barozi n'abapfumu yigiye kwivuza imbere ye birashoboka yuko bagaragwa Allah ushobora kurwara ukajya kwivuza muri gakondo wenda hari bakaguhereza ibyatsi bidafite icyo bitwaye ukabasha ko wabyivuza ugakira birashoboka ruqya ni inzira nziza Qur'an yaduhaye n'umwe y'Imana ajyaga yivuza ariko bangahe mu bantu bakora ruqya ariko si ubundi bagaragwa Allah ikibazo ntagaruka gukora ruqya ikibazo gikomeye kuki wumva wowe utakwisabira ngo Allah kumve kuki wumva hari wasita hari uwo washyira hagati yawe na Allah kugira ngo agusabire kuki wumva wowe wacika intege ku kibazo cyawe ku mwana wawe ku mugore wawe utazamura ibiganza ukamusabira kandi Allah akakumva wapfuye iki na Allah ku buryo wumva wajya gushaka abavuganizi bakakuvuganira kwa Allah si Qur'ani basoma bakwigisha uburyo bayisoma nawe ujye kuyisomera n'umuryango wawe urinde utanga umutungo wawe kugira ngo bakunde bagusomere uri ugiye kugusomera afitanye isano kina Allah subhanahu wa ta'ala aho utagirana naryo iki cyizere tudafite mu mitima yacu nicyo kiri kutujyana hahandi twumva yuko ariho twakemura ibibazo byacu uyu munsi wa none habagaragwa Allah abantu bari kurya Qur'an batunzwe na Qur'an akaza akakwereka yuko ari buze kugusomera ibibazo byawe bigakemuka ntago ari gukemura ibibazo uke muri bibazo ni Allah subhanahu wa ta'ala aho gusaba usaba wasaba wasaba aho gusaba umugaragu nkawe uri buze kumwita rabbana nawe ufite wari gusaba wakagombye gusaba wari marasaba kuki wumva yuko we Allah utamwisanzuyeho ku buryo wamubwira ibibazo byawe aho ujye kubinyuza kuri ba runaka babasha kuba bagusomera mu bantu 70 bagaragwa Allah bazambuka kwa sirata batabaruriwe ibihano batababaruriwe ibyaha byabo nta barura bakorewe intumwa y'Imana ibavuga yabavuze ku bimenyetso bine ndavuga mu kimwe gusa ngo kidufashe muri khutba yacu intumwa y'Imana atubwira ngo mu bindi bibaranga la yastariqun ntago bakenera aba basomera ruqya barazisomera barazisomera bafite icyizere kwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ala rabbihim yatawakkalun kwa nyagasani wabo niho biringira gusa bazi neza ko Allah bumva nabo bakazamura ibiganza bakavuga ati rabbana nyagasani mana nagezweho n'icyago nagezweho n'ibibazo nagezweho n'ibigeragezo umwana wanjye arahangayitse umugore wanjye arahangayitse bisomere ku mwana wawe ku cyizere reba ayatu ruqya reba aya zisomwa muri ruqya nanyu zikoreshe mu gusabira Allah umusaba Allah subhanahu wa ta'ala wallahi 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 Allah zakumva kandi zagusubiza Allah mi Qur'an avuga wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib wa mugaragu wanje naramuka kubajije ngo ndi hehe ndi hafiye Allah ri hafi yawe kuki ujya gushakisha abandi ngo bamukuvugirire kandi uri hafi ko muhorana kuki utamubwira ujibu da'wata da'i idha da'an subiza unsaba igihe yansabye ntabwo twe twasaba Allah subhanahu wa ta'ala wa atakum min kulli ma sa'altumuh Allah mi Qur'an mu sura Ibrahim aratubwira ngo yaduhaye buri kimwe cyose twamusabye bimana ikibazo ni twebwe ntabwo ikibazo ari Allah ikibazo tugifite mu mitima yacu uburwayi dufite mu tubu dufite mu mitima yacu nta cyizere dufite kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wa undufite iman ta yaqin nufite iman arabifite gutyo gusa bigaragarira amaso y'abantu ariko umutima uri kure kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuki utabyuka nijoro bagaragwa Allah ngo usahire akebyiri kubwa ikibazo ufite nurangiza ubwiye ati ya rabbi nagezweho n'ubushomeri ntabara aho ngaho urumva bitari tayari aho ngaho urumva bidashoboka ketse ubanje gukomanga imiryango y'ababandi bakenye kukurusha bagaragwa Allah ntubona n'inzu musangamo kuntu imeze inzu yenda kumugwaho ugiye kumusaba inzu nawe inzu ntayagira ugiye kumusaba imodoka atazi no kwitwara atazi no atarigeze nayitunga ntabwo wari ukwiriye kugira isoni imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ubone yuko uri gusaba nawe yari akwiriye gusabirwa ahubwo bagaragwa Allah
icyambere nuko uyu mugezeho mu bimenyetso bigaragaza ko uyu nguyu wagezeho ari umupfumu ari umurozi yas'al an ismika wasmi ummik icyambere bagaragu ba Allah bahuriraho nuko azabanzaga kubaza izina ryawe yanyiza kana kubaza izina rya mama wawe ukibaza uburwayi bwaho buhurira na mama wawe ukawuhayoberwa icyakabiri bagaragu ba Allah nuko ashobora kukubwira uburwayi urwaye na mbere yo kumuganiriza uburwayi bwawe kandi ari ubwa mbere muhuye agahita akubwira ibibazo byawe uyu muntu nuramuka wumvishije ameza atya uzirukanka uhunge umenye ngo watewe nuramuka ukomeje kwihangana ukagumaho ushobora kwisanga wamaze kugwa mu muryango turi buze kuganiraho mu kanya icya gatatu bagaragu ba Allah nuko ashobora kukubwira ngo bagatanga igitambo ubage itungo runaka rifite ubwoko runaka abu uyu munsi bahinduye strategi bagaragu ba Allah arakubwira ngo uwakuroze yarabaze nawe rero birakwiriye kugira ngo ubage kugira ngo ibyo yabaze tubyiciremo bagaragu ba Allah ugiye gutamba utambira ikintu kitari Allah subhanahu wa ta'ala ikindi bagaragu ba Allah kenshi bakoresha indimi zidasobanutse bavuga indimi zitumvikana ukumva ururimi ntago ari icyarabu ntago ari ikinyarwanda si igiswayire ntago ururimi wumva ukumva uburyo ruvugitse kombene talasim ni imitongero arimo arakoresha ahamagara amajini ye kugira ngo aza kumufasha mu gukemura ikibazo wabashije kuba wahura nazo wala asri inna linsana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bilhaqi wa tawasaw bisabri barakallahu li wa lakum alquran alazim wa nafa'ani bi ayati wa dhikri alhakim aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il almuslimina min kulli dhanb wa at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وآله المرتضى رضي الله عنهم أجمعين أما بعد كون جيكو شمير ويتيك الله سبحانه وتعالى أمره نميشة بسبين من إيمان محمد صلى الله عليه وسلم ونبي ونبسان جلان جين دو ونبساكم يساكو تيجين جي متابو كجيساكو مسلم ملوك بقرق بأ الله بوتي مكاكو ببصر جوسي بقرق بأ الله نوكو سبيلك بأ الله سبحانه وتعالى نوكو نجلك تكام من الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى تكام من يكو مزنى متاغتفو نبسين gisobye bagaragu ba Allah nzira nenge bitanendwa kucyari cyo cyose tukamenya ko Allah subhanahu wa ta'ala al-sami Allah ruwumva tukamutakambira kubwira ryo zina bagaragu ba Allah tukamenya ko Allah rureba zihali yacu akorewe tubwira ibyacu kubera kare na ubizi bagaragu ba Allah uko wabo babaye kose nega matwe mu gusoza soreze ku bujyanama abwiza twahawe na Imam Shafi rahimahullahu ta'ala Imam Shafi ravuga ngo يا صاحب الهم إن الهم منفرج أبشر بالخير فإن الفارج الله اليأس يقطع أحيانا بصاحبه لا تيأسن فإن الكافي الله الله يحدث بعد العسر ميسرة لا تجزعن فإن القاسم الله إذا بليت فثق بالله وارض به إن الذي يكشف البلوى هو الله والله ما لك غير الله من احد فحسبك الله في كل لك الله امام شافعي رافغا ngo ya sahibal ham yewe ufite ibibazo yewe ufite impagarara mu buzima innal hamma munfarijun wallahi zo mpagarara zirarangira wallahi zo mpagarara zirashira ibyo bibazo birarangira abshir bil khair uhorana icyizere cy'ibyiza fa innal farij allah kuko cyemura ibibazo akanasubiza ubabaye ne allah subhanahu wa ta'ala al ya'as yaqta ahyana bi sahibihi kwiheba bagaragu ba allah bibanza kwicanyira byo la tayasanna fa innal kafi allah uramenye ntuzihebe ucyemura ibibazo ne allah subhanahu wa ta'ala kandi araguhagije allah yahduthu ba'da al usri maysaratan allah yindura ibyari ngorana kabihindura imunyenga n'ibyishimo la tajza'anna fa innal qasim allah ntuzihebe kuko generi allah subhanahu wa ta'ala idha bulita nuramukugerajejwe fathiq billah
وزير جري الله سبحانه وتعالى وارض عنه كاندي ونير وارض به كان ونير غني كمان يكجني إن الذي يكشف البلوى هو الله كوكوتي مريبي بزاك نكوره إنغورا الله سبحانه وتعالى والله ما لك غير الله من أحد أتي والله نهاون دي واغو تبارا غوكوتي مريبي بزويت الله سبحانه وتعالى فحسبك الله في كل لك الله جرجي زاوي في شيوكو الله غهاجي كوبي بزوني بجرجي زواب في تموز مبغا بغاوري موس ديلا الله ركوم فا ديلا الله الله ركوم فا الله ركوزي ويري بندو ورو ويسري با الله ويري بندو ورو ويسري با الله اهو بزاب بيجيسي ntakure Allah tagukura aho wabushaka kugera ntakure Allah takugeza iringire Allah bana na Allah itaga iragize Allah wumve ukibyawe byose birimo Allah abirimo buri kimwe bagaragwa Allah madha faqada man wajada Allah nichi yaba yarabuze waruri kumwe na Allah madha wajada man faqada Allah nichi yaba yarabonye wawundu dafite Allah subhanahu wa ta'ala nichi yaba yarabuze wawundu uri kumwe na Allah subhanahu wa ta'ala ala wa sallu ala akramir rasul فقد أمرنا بذلك ذو الجلال والإكرام فقال تعالى مخبرا ومخاطبا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن أرباط الخلفاء الراشدين الأئمة الحنفاء منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وأن سائر الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل شركة والمشركين ودمر أعدائك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم انصر عبادك الموحدين انصر عبادك الموحدين انصر عبادك الموحدين اللهم اصرف عنا بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير اللهم اصرف عنا بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير يا حي يا قيوم يا حي